Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mama Ebenezer. Karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana, Zaburi igice cya 4 umurongo wa 4. Haravuga ngo: "Ariko mumenye yuko Uwiteka yirobanuriye umukunzi we, Uwiteka azanyumva uko mutakiye." Amen. Zaburi ya 4 igice cya 4 umurongo wa 4. Zaburi ya 4 umurongo wa 4. Ndasubiramo, haravuga ngo: "Ariko mumenye yuko Uwiteka yirobanuriye umukunzi we, Uwiteka azanyumva uko mutakiye." Ngira itangazo: ariko mumenye ko Uwiteka yirobanuriye umukunzi we. Ibi kuri uyu munsi wa munsi we, ariko umenye ko Uwiteka yirobanuriye umukunzi we. Ubwo kandi twatangiye no gusenga. Ariko umenye ko wasahawe y'uyu munsi, ariko umenye ko Uwiteka yandobanuye nk'umukunzi we, ampa Yesu kubw'urukundo yankundaga. Ubimenye, ibyo byandikwe mu kirere cyanjye, byandikwe ku munsi wanjye, wa munsi we, wa masaha we y'uyu munsi. Mumenye ko Uwiteka anyumva uko mutakiye, mu izina rya Yesu. Mw'abantu mwe, mumenye ko Uwiteka yandobanuye nk'umukunzi we. Nawe urivuga, wowe unkurikiye urivuga, turi guporogaramu mu mwuka wacu. Hareruya. Ariko mumenye ko Uwiteka yirobanuriye umukunzi we. Ni njyewe, Yesu yarankunze, ndi umukunzi wa Yesu. Ariko mumenye ko Uwiteka yirobanuriye umukunzi we. Mwa masegonda y'uyu munsi, mwa matsiyerisemu, mumenye ko Uwiteka yandobanuye nk'umukunzi we, mu izina rya Yesu Kirisito. Ndashinganye, sinkorwaho. Uwiteka ari mu ruhande rwanjye, nta kizampi, nta kiri bumpinze umushyitsi, kuko ndi umukunzi w'Uwiteka. Arantabara mu nzira zanjye zose, aranyereka ineza ye mu nzira zanjye zose, amfashe ukuboko imbere n'inyuma mu nzira zanjye zose, arambundikiye mu nzira zanjye zose, anyitayeho mu nzira zanjye zose kuko ndi umukunzi we, arandeberera kuko ndi umukunzi we, ahagaze mu byanjye kuko ndi umukunzi we, ibyanjye narabimweguriye kuko ndi umukunzi we. Haleluya. Uwiteka aranyumva kuko ndi umukunzi we. Buri uko mutakiye aranyumva kuko ndi umukunzi we. Yesu aranyumva kuko ndi umukunzi we. Umwuka we aranyumva kuko ndi umukunzi we. Ubimenye, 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 ibihe bibimenye. Wa gihugu ntuyemo we, tega amatwi wumve. Ariko Uwiteka yirobanuriye njyewe nk'umukunzi we. Ndi umukunzi w'Uwiteka, ndi umukunzi wa Yesu, ndi umukunzi w'Umwuka Wera. Uwiteka aranyumva uko mutakiye. Uko mutakiye Uwiteka aranyumva, nta cyatuma yica amatwi. Uko mutakiye Uwiteka ari kumwe nanjye. Naba ngenda ari kumwe nanjye, naba ndyamye ari kumwe nanjye, naba ndi mu mirimo y'amaboko yanjye, mu rugo cyangwa mu kazi kanjye ari kumwe nanjye. Aho nzajya hose ku isi ari kumwe nanjye, aho ndi hose ari kumwe nanjye. Mu gihugu ntuyemo, muri iki gihugu, ubimenye, ari kumwe nanjye. Aho nzajya hose mu bindi bihugu ari kumwe nanjye. Ndi ngenda ari kumwe nanjye, ari kumwe n'amaboko yanjye kugira ngo nkore ibikwiriye, ari kumwe n'ibirenge byanjye kugira ngo ngendere ahakwiriye, ari kumwe n'amaso yanjye kugira ngo ndebe ibikwiriye, ari kumwe n'ururimi rwanjye kugira ngo mvuge ibikwiriye, ari kumwe n'umutwe wanjye, imitekerereze yanjye kugira ngo ntekereze ibikwiriye. Haleluya. Uwiteka wa munsi we, mwa bantu mwe mwese munkikije, mu ngose, mubimenye, ibyo byandikwe mu kirere cyanjye, ko Uwiteka yirobanuriye umukunzi we, ari we njyewe Mama Benezeri. Uwiteka aranyumva uko mutakiye, uko mubwiye, uko tuvuganye na Data aranyumva. Mugende gake mwa bantu mwe, Uwiteka aranyumva. Iyo musabye arampa. N'uyu munsi Uwiteka aranyumvishe, muri iki gitondo Uwiteka aranyumvise. Haleluya. Turahagararanye, ari kumwe nanjye, Uwiteka aranyumvishe. Haleluya. Mwa bindimo byose, mubimenye. Ko Uwiteka ari kumwe nanjye, ko yandobanuye nk'umukunzi ngo mwubahe, mwubahishe ku bw'icyubahiro cye, izina rye rishyirwe hejuru. Ku bwanjye izina ry'Uwiteka rirushaho kumenyekana kandi ryubahwe kandi ryamamare. Uwiteka aranyumva. Mwa bindimo byose mwe, mugende gake, Uwiteka aranyumva kandi ari mu ruhande rwanjye, sinzanyeganyezwa. Ibinyoma byose bivaho, ibitava ku Mana bivaho, kuko ndi umukunzi we. Arandwanira aho nzi n'aho ntazi, aranjyana ngarura amahoro, arandindira ibyanjye n'abanjye, akomeje kumva gusenga kwanjye. Haleluya, haleluya! Ampagaritse ku misozi yanjye, amvanye aho ntagomba kubarizwa. Uwiteka ashimwe, Uwiteka ashimwe! Iryo ni itangazo nanditse mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito, amen. Nawe usenge iri sengesho ukuntu nagiye nsenga nisengera, nawe wisengere, ubyandike mu mwuka wawe, ubyandike ku mazina yawe, uvuge uko ushaka kose, uko wumva ushobora gusenga mu izina rya Yesu. Ndakwibutsa, niba ari ubwa mbere, ukore subscribe kandi twibuke twese gusangiza n'abandi. Shalom, shalom, umunsi mwiza.